ikipe ya APR FC imaze gukora imyitozo ya nyuma yitegura umukino wo ku munsi weje zahoramo na ikipe ya Al Hilal ni ikipe muri Sudan ikipe kugeza kuri no munsi muri Sekafa Kagame Cup itari yatakaza umukino numwe itari yatsindwa igitego na kimwe itari yatakaza inota na rimwe ifite amanota 9 ku 9 yanatsinze ibitego ko na kimwe yari yinjizwa bazahora hano kuri kino kibuga turimo cya KMC Stadium wari umukino wagombaga kubera ubundi kuri Azam Complex ariko uza kwimurwa ushirwa kuri kino kibuga cya KMC Stadium azaba ari ku isaha y'8 za Kigali n'umukino witezwe hano muri Tanzania cyane cyane ko na makipe yombi yitezwe APR FC bayitegejeho byinshi nyuma yo gutombora ikipe ya Azam hano muri Tanzania ni ikipe nayo yitegerejwe n'abanyatanzania benshi bavuga bati twashaka kureba urwego rw'ino kipe mbere yo gukina ikipe ya Azam mu gihe ikipe ya Al Hilal ari ikipe n'undi maze ko ubukombe ku mugabane wa Afrika ndetse by'umwihariko ikaba inaba muri kino gihugu cya Tanzania aho imaze iminsi umutoza w'ikipe rero ya APR akaba ari Darkonovic akaba yavuze ko ino kipe ari byiza ko bagiye gukina nayo cyane cyane ko ari ikipe biteguye ikipe bakurikiranye ni ikipe babona iza baha nivo yaho bari cyane cyane ko bifata nk'imwe mu makipe 15 meza ari kuri no mugabane wa Afrika I don't think only here that Hilal is one of the best club ntabwo ntekereza muri norushanwa ryonyine ahubwo ari Hilal ni imwe mu makipe akomeye cyane ni ikipe ikomeye cyane muri Afrika imwe mu zizi imbere kuri uyu mugabane navuga ko izagati y'amakipe 10 na 15 ya mbere afite amazina kuri no mugabane natwe rero tuzi kidutegereje tuzi n'imbaraga z'ikipe yacu ko kuri ubu ntabwo turaba imbaraga z'abakinnyi bonyine tunareba amahame y'ikipe and somebody said to us that we are unlucky because we played them with them in semi final hari umuntu watubwiye ngo ntabwo turaba abanyamahirwe kubera ko duhuye nabo muri kimwe cya kabiri gusa iki ni kimwe mu bice bigize yiteguro yacu ntabwo ari njye uhitamo umukino ukurikira cyangwa se tuzakina mu minsi 3 cyangwa 5 ku bwacu ni byiza kuba tuzahora n'ikipe ikomeye kandi y'ubukombe izatuma tumenya aho duhagaze kandi ni byiza kuko bizatuma natwe twigirira icyizere bikazanadufasha mu minsi iri imbere good because we play away that we try to adapt and ourselves make a confident and put something into our team for the future mu gihe ku ruhande rw'umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda beze bino kipe ya APR mugisha Gilbert we yatangaje ko abanyarwanda bakwitegura ko nta giyonotse igikombe cyata ikigali aho mu nzira harimo ino kipe ya Al Hilal urebye ikipe ya APR mutse nayisezerera mu kimwe cya kabiri ku mukino wa nyuma haba hari amahirwe yuko yakwegukana Sekafa Kagame Cup ikongera kwitwara nyuma y'imyaka igera kuri 14 dore ko iheruka muri 2010 ni umukino mwiza ni umukino uzabukomeye muri rusange ikipe ya Hilal ndetse natwe twese turakomeye muri rusange ko twazamutse turi aba mbere nabo bazamuka ari aba mbere uzaba ari umukino ukomeye kuko kuri twebwe ntabwo twakwifuza gukina imikino yose yoroshye niwo mukino twavuga twiteguye neza muri rusange navuga yuko ntabwo byoroshye cyane ariko muri make navuga yuko imikino imaze kuba ine wenda natsinda ariko muri rusange mfasha abagenzi banjye nabo bakaba babasha no kuba batsinda nicyo navuga ariko hamwe n'Imana nzi ko bizagenda neza no ku munsi w'ejo nshobora gutsinda ni byiza cyane ko bagenda batuzaniye izindi rima zadufasha nta gitutu gihari yaba ari ku Banyarwanda yaba ari kuba bahari abari bahari ndetse n'abari kuza muri rusange twese nidukorera hamwe tugahuza imbaraga tuzi ko tuzagira kure rero niyo mpamvu navuga yuko yaba ari umunyarwanda cyangwa se uje hazaba harimo competition gukora cyane yabo wari uhari cyangwa se wuje kuko nta uregeje gatoya ubwo nyine biragucika buri mutoza wese uje abafite plan ziwe ako ni umutoza ukunda gukina ni umutoza ukunda kuba yakosora amakosa arebera kenshi ku makosa akaba ariyo nyine akosora ako ni umutoza mwiza uzi gutoza uzi kumvikana n'abakinnyi muri rusange ni umutoza mwiza twese nka groupe muri rusange icyo twakwifuza nuko twamanukana kino gikombe Kigali ko twese turumva yuko kuri groupe hari twese ndakeka ariko yaba ari amateka twaba tugiye kwandika kuba twatwara Sekafa tuyikuye hanze y'igihugu byadushimisha muri rusange turi gukora cyane tugashyira hamwe kugira turebe ko igikombe twakimanukana I Kigali kandi abafana turabizeza ko ku munsi w'ejo bizagenda neza hamwe n'Imana
tukabasha kuba twabona iyo ntsinzi kandi birashoboka twiteguye neza n'umukino rero uzaba kwisa isa 8 hano kuri kino kibuga abakinnyi bose ba APR bakoze imyitozo barimo n'abashasha umusore Johnson mushya no umusore ikipe ya APR FC yasinyishije ku munsi wejo yashize umukoro ku masezerano y'imyaka 2 avuye mu ikipe ya Rangers yatwaye igikombe cya championnat yari kapiteni w'ikipe ya Enugu Rangers akaba ari umwe mu bakinnyi bitezwe nabo hari n'amakuru avuga ko ku munsi wejo rwose ashobora guhabwa iminota abandi bakinnyi ba Dauda Lamptey abakinnyi nka basuwane bose barahari aho n'amakuru avuga ko ku bakinnyi basanzwe babanzamo ku munsi wejo dushobora kubona witwa Dauda noneho abanje mu kibuga n'umunyuma yuko yaramaze iminsi atangira mu kibuga asimbuye nubwo umutoza we rwose Dajkonovic akomeje kuvuga ko byaba byiza atangije abakinnyi asanzwe akoresha banamaze kugira ingufu banamenyereye gukina kurusha uko yakinisha abakinnyi bashya baje batinze batari bajya batabafite ijana ku ijana nubwo kuri we asanga ari abakinnyi beza bari ku rwego rwo hejuru ariko bagikeneye imyitozo kuko yaramaze iminsi bari muri vacances ubwo rero abakunzi ba APR FC mwese muzaye muri tayari ku munsi wejo ku isaha isa 8 mukurikirana no mukino wa Al Hilal n'ikipe ya APR Football Club imikino muzakomeza gukurikirana no kuri IGE Sports no kuri IGE.com byose tuzabatuhabaye hano I Dar es Salaam turahababereye kandi tuzakomeza kuba amakuru y'imikino aho muri hose